uyu muti umaze kuwukora nk'ibiri banga hazamo uburyohe. Muraho neza bakunzi babaza Toha TV. Hari abantu usanga bafite ikibazo cyo gukora ntibigende, hari abantu usanga bafite ikibazo cyo kwangwa, ugasanga business yawe ntiri kugenda neza, ukagenda icumbagira, ufite ibihombo bya hato na hato, ugasanga hari abantu bafite inshuti, ugasanga ntibabanye neza. Mu by'ukuri nta kintu uba utakoreye inshuti yawe, wagerageje uburyo bwose bushoboka. Ariko ntabibone ntabimenye uyu muti umaze kuwukora nk'ibiri banga hazamo uburyohe, mukongera mukabana neza, umwe akiyumvamo ubundi, nawe ubwawe ntabwo umenya uko bigenze. Izi mbaraga mbabwiye ni Imana ubwayo yaziremye. Ibi bintu ngiye kukubwira ubikurikije, ikibazo cyose waba ufite kirakemuka kikajya ku murongo. Ufata urupapuro rwawe rwiza rw'umweru wateguye neza, warangiza ukarwandikaho izina ry'umuntu ushaka, ukarufata ukandikaho rya zina, warangiza kuryandikaho ugashyira muri wa munyu wawe wateguye ufite ku ruhande, wamara kuruzinga neza warushyize muri wa munyu ukabisengera, ukabyaturiraho amagambo y'umugisha, wamara kurusengera ukagenda ukarubika ukarushyira ahantu hafite isuku, hafite umutekano, rukamara iminsi itatu. Ya minsi itatu yarangira ukarukura muri wa munyu. Ibi bintu iyo ubikoze, ikibazo cyose waba ufite cyose kirakemuka. Ikibazo cy'ubukene se, ikibazo cy'ubucuruzi, ikibazo cyo kutagira amafaranga, ikibazo cyo kwangwa, ibibazo byose muri rusange. Uvuga ikibazo ufite, ego kiragenda kigakemuka neza.